Mwaramutse, Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haguruka dusenge, haguruka tuvuge Yesu, haguruka tubyinire Imana mu gitondo. Ubonye amaguru akiriho, ubonye ibitekerezo bigikora neza, cyangwa se bitewe n'uko umuntu yaramutse, tugihumeka, ubundi birahagije ngo dutaramire Umwami, tumuhimbaze, tumushyire hejuru. Karibu rero muri iyi ndirimbo tubwire Imana, Umwami tumushimire uduhaye kubaho. Impano y'ubuzima ni ikintu gikomeye cyane. Amen, haleluya. Amen, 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 haleluya. Ye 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 ye. Iyo mbonye binyobeye, Mana, ni wowe mbaza. Iyo mbonye binyobeye, Mana, nzamubaza. Amen, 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 amen. Haleluya. Iyo mbonye binyobeye, Mana, nzamubaza. Yesu, ni wowe tubaza igitondo, ni wowe tubajije, Mana. Buri wese afite uko yaramutse, Mana, ariko turi kukubaza iby'uyu munsi, Mana. Turi kukubaza iby'ibihe, iminsi iri imbere. Ni wowe twikubise imbere muri uku kwezi ko kujya gusenga. Hari ibyo twibaza, Mana. Ayi, iyo mbonye binyobeye, Mana, nyankubaza. Tambira Imana, tamba, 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 komera Yesu amashyi. Nyobeye, Mana, nyankubaza. Haleluya, amen, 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 amen. Naho, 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 naho. Iyo mbonye binyobeye, Mana, nyankubaza. Haleluya, Mana, ni wowe mbaza. Yesu ushimwe, Yesu ushimwe, uhimbazwe. Hey, Mana, ni wowe mbaza. Iyo mbonye binyobeye, Mana, nyankubaza. Imana ishimwe. Iyo bituyobeye, nta wundi tubaza. Ushobora kuryama uri muzima, ukabyuka urwaye, bikakuyobera. Ushobora kwicara rwose amaguru yarameze neza, ukabona ajemo ibibazo, bikakuyobera. Ushobora kugenda, ariko iyo wagenda ibice bikayoberana. Hari igihe turi mu isi aho bituyobera. Hari igihe tuzinduka ugasanga rimwe na rimwe biratuyobeye, kubera ko twebwe tutabifitiye ibisubizo, kubera ko twebwe tutanabishukiwe, tutanabisobanukiwe. Ariko hari aho tubariza muri Yesu. Umwuka Wera w'Imana arahari, ni umufasha, akabidufashamo, akabidusobanurira, akabitubwira, akatuba hafi, akabana natwe. Niyo mpamvu iyo bituyobeye, bakurangiye umuti, Imana niyo tubaza. Ndashimira Imana yo tubaza, yo dufite nk'igisubizo, niwe uduha igisubizo mu bituyobeye. Aho nyine bikuyobeye, aho nyine bikunaniriye, haguruka, fungura umunwa, usenge, baza Yesu, tabaza Yesu, bwira Yesu, emerera Yesu, shaka Yesu, niwe ufite igisubizo cyabyo. Haleluya. Hari n'igihe tubyuka umunsi rwose Imana yawe uduhaye, ariko ukabona iby'uwo munsi birayoberanye, ariko Uwiteka niwe ugenga ibihe n'iminsi. Haleluya, niwe tubaza. Umwami ashimwe. Iyo mbonye binyobeye, Mana, nyankubaza. Iyo mbonye binyobeye, Mana, ni wowe mbaza. Iyo mbonye binyobeye, Mana, ni wowe mbaza. Baza Yesu, nta handi hari igisubizo, nta handi. Umwuka Wera niwe udusobanurira, akatwereka iby'ibyo bintu, cyangwa se tukamutabaza ibyo bintu kugira ngo abishyire ku murongo, yongere abitunganye. Nta handi tubariza, ni mu masengesho, ni muri Yesu. Fungura umunwa usenge, igitondo cyiza. Imana ishimwe, haleluya. Ntajya nkubaza. Iyo mbonye binyobeye, Mana, njya nkubaza. Reka dusome muri Yakobo 5, umurongo wa 13, niwo duhagarara uyu munsi. Yakobo 5, umurongo wa 13, haravuga ngo: "Mbese muri mwe hariho ubabaye?" Hariho akabazo. Igisubizo ngo nasenge. Hariho unezerewe, naho hariho akabazo, naririmbira Imana. Yakobo 5:13. Ngo mbese muri mwe hariho ubabaye? Igisubizo ni nasenge. Hariho unezerewe? Naririmbira Imana. Hareruya! Igisubizo cyabonetse rero uyu munsi muri iki gitondo, nk'uko umuririmbyi yaririmbye ngo: "Iyo mbonye binyobeye, Mana, ni wowe mbaza." None ijambo riravuze ngo barakubajije ngo: "Mbese urababaye?" Ni nkaho bakubajije ngo: "Mbese urababaye?" Senga, fungura umunwa usenge, zinduka usenge, ugenda utura Imana ako kababaro kawe. Noneho bakongera kubaza ngo: "Mbese hariho unezerewe?" Uranezerewe? Ririmbira Imana. Igisubizo cyabonetse. Niba ubabaye, urasenga. Niba wishimye, uririmbira Imana. Hareruya, hareruya! Nongeye kwibaza ibindi, ibyo ngibyo byo kubabara ukajya guhamagara rubanda, reka. Handitseho ngo senga, senga, nyasenge. Amen, amen, hareruya! Bya bindi byo kubabara ukigunga, reka, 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 reka. Handitseho ngo senga, fungura umunwa usenge, ugende imbere y'Imana, ugende imbere ya So, umuture imibabaro yawe, umuture agahinda kawe, umuture ibibazo byawe, umubwire uko umerewe, umubwire n'icyo wifuza yakumarira, umubwire uko wiyumva, umubwire atari Yesu, ngewe ndababaye kubera impamvu iyi n'iyi, ngewe nkeneye ibi ngibi, ngewe ndagusaba gutya, gira icyo wankorera, gira impinduka, numva agahinda mami, aya marira niwe wayahoza. Ukabimubwira byose, kandi nzi ko ushobora byose. Ukamusobanurira iyi situation imeze gutya, ibi bihe ndi gucamo bimeze gutya, Mana, niwe wabimbashisha, niwe wabirangiza, niwe wabikuraho, niwe wabinsozereza, ni wowe wamfasha, niwe wahagararana nanjye, ni wowe nkeneye Yesu. Ukamubwira ko ari wowe ukeneye, ukamubwira ati: "Yesu, ni wowe tuziranye, n'abandi narabamenya, ariko hari aho nabo imbaraga zabo zishirira, ariko wowe nzi ko ushobora byose." Hareruya! Ukanamubwira ati: "Wowe Yesu, nzi ko uri El Shaddai, ntuhinduka, nereka abandi bashobora no kumpinduka mbitabaje." Ukabwira Yesu uti: "Yesu, ko nzi ko udahinduka, naba ari wowe, niwe mpisemo muri iki gitondo, ni wowe mbibwiye." Senga, dusenga Imana yacu yo mu ijuru, ya yindi yaduhaye Yesu, Data wa twese wo mu ijuru. Gusenga no kuganira n'Imana ni nk'aho bavuze ngo: "Mbese urababaye?" Genda ubibwire papa wawe, genda ubibwire So wo mu ijuru, arabyumva. Mbese urishimye? Icara hasi uririmbire So, muririmbire, fungura umunwa umuririmbire, umuhimbaze, umubyinire, umubwire ati: "Wite ndanezerewe, ndagushimira umunezero wampaye, wite ndanezerewe." Umwandikire n'akabaruwa ko kumushimira ko yakujujemo umunezero. None ari umuntu kuzinduka ukajyana n'ibintu ukajya gushima Imana yacu, yo turayiririmbira ikanezerwa, turayiramya, kandi kuririmba no mu ijuru tuzabikomeza. Hareruya, hareruya! Kuririmba no mu ijuru bizakomeza, ku buryo hariho no tuzaririmba no ku ndirimbo ya Mose. Ubwo rero tukiri mu isi naho rero tugomba kuririmba, kuririmbira Imana bitewe n'umunezero, n'uko yakujujemo umunezero, n'uko yatwujujemo umunezero. Umwami ahimbazwe. Iri jambo ryafashije cyane. Mbese urababaye? Hariho ubabaye muri mwe? Ujye ubaha igisubizo ngiki Yesu yagitanze, ni senga, nasenge, nahagarara asenge. Mu izina rya Yesu Kirisito biracyashoboka, mu izina rya Yesu biracyakunda, mu izina rya Yesu biri kwemera, mu izina rya Yesu imiraba n'imiyaga biratuza, mu izina rya Yesu ibidafite ubusobanuro Umwuka Wera aduha ibisobanuro, mu izina rya Yesu umuriro w'Imana uramanuka, mu izina rya Yesu gukora kw'Imana kuramanuka, mu izina rya Yesu gutabarwa n'Imana kuraboneka, mu izina rya Yesu impundu ziravuga, mu izina rya Yesu byari bitubabaje Imana irabikemura, mu izina rya Yesu byari bitumye tubabara Imana ibikuraho, ikazana impinduka, igahinduranya ibihe. Ni Imana inyuranya ibihe. Ibihe by'akababaro Imana irabinyuranya, ibihe by'agahinda Imana irabinyuranya, ibihe by'ibihe bibi Imana irabinyuranya, igahindura umuborogo, ikaduha umunezero. Umwami ashimwe. Rero iki gitondo, niba ubabaye, igisubizo cyifate ni senga. Shyiraho amasengesho, kora amasengesho, ujye imbere y'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muyikoreze amaganya yanyu yose, umugende umubwire. Umubwire n'icyo wifuza yakumarira. Ntumubwire agahinda kawe gusa ngo uveyo ntacyo umubwiye. Mubwire atari kwita ndababaye, bimereye gutya, ariko niyo gisubizo cyanjye. Ugashyiramo kwizera kwawe, ugashyiramo ibyiringiro byawe. Hanyuma kandi niba unanezerewe nawe, ukaba ubyukanye umunezero, bwira Imana ngo: "Mana, uyu munezero urakoze, Mana." Nuko uvuga ngo: "Numva umutima wanjye unezerewe." Uhimbaza Imana, uririmbira Imana, umanikire Imana amaboko, uhanike, uririmbe, ufate inanga uririmbire Umwami, wicare wibuke indirimbo, umuririmbire, umusingizo, ushyireho ibisingizo, uririmbe ku ndirimbo nshya. Wari uzi ko umuntu anezererwa ukajya wumva, ukumva indirimbo nshya iraje, indirimbo nshya ukajya wumva iraje? Umuririmbire ku ndirimbo nshya Umwami, umubwire ati: "Imana, kubera uyu munezero wampaye, kubera ibi byishimo wandemeye, kubera iyi neza yawe unyeretse, kubera aha hantu mvanye, kubera ukuntu unejeje, kubera ukuntu unejeje umutima wanjye, ni nanjye reka nkuririmbire." Gira icyo ukoze uririmba, wereke Yesu ko unezerewe. Ubwira Imana ngo: "Mana, nkurikije ukuntu mbyukanye amahoro, nkurikije ukuntu mbyutse ngasanga urugi rwanjye ruracyariho, ntawanyibye, nkurikije ukuntu mbyutse ngasanga ndahumeka, reka nkuririmbire. Mana, uri Imana yo gutambirwa." Ugatangira ukaririmba za hareruya, ugatangira ukaririmba kuri za zaburi nshya, ugatangira ukaririmba ku bihimbano by'umwuka, ugatangira ukanezererwa Umwami, ukamushyira hejuru. Imana ishimwe. Mana, turagushimiye. Kirisito himbazwa. Tugushimiye ko uduhaye igisubizo iki gitondo. Uratubwiye ngo niba tubabaye nidusenge. Turi imbere muri uku kwezi ko kwiga gusenga, nta handi hari igisubizo. Urakoze kubitwigisha. Hari igihe twababaye duhutakira abantu, hari igihe twababaye duhamagarira ku matelefone, duhamagara inshuti, hari igihe twababaye twirukankira mu kwirwanirira, ariko uyu munsi uduhaye igisubizo yuko niba tubabaye tugomba icya mbere cyo gukora tutarakora ikindi ari ugusenga, tukaza imbere yawe, tukakugisha inama. Aho bituyobeye akaba ari wowe tubaza, aho bituruhije tukabigutura, aho biducanze akaba ari tubwira, akaba ari wowe wabicangura, aho tubona nta nzira akaba ari wowe twasaba ngo udushyirireho inzira. Haleluya! Mwami, turagushimye ko no mu gihe cy'ibyishimo aho naho waduhaye igisubizo: nidusenge, tukuririmbire. Nibyo ibisubizo uduhaye, Mwami. Ubabaye asenge, uwishimye akuririmbire. Tukuririmbire, Mana, mu gihe nk'iki. Uwiteka, iminwa yacu ifunguke iririmbe za zaburi, tuguhimbaze, tugushyire hejuru kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze, Mana. Uyu munsi umuntu wese ubabaye umwuzuze imbaraga zo gusenga, umwuzuze. Umuntu wese ubona wumva afite agahinda, mumwibutse ko agomba gusenga, mwibutse ko agomba gushyiraho amasengesho, yaba ay'umwe, ay'ibi, yaba ayitata, akajya imbere yawe, Mana, akakubwira ibimuruhije byose. Haleluya! Urakoze kuduha igisubizo. Byandikwe kuri uyu munsi wacu ko Yesu avuze ngo abababaye nibaze basenge, kuko wumva gusenga kwacu kandi uratwakira, niwe uhoza abarira bose. Ndagushimiye, Mana, uyu mwanya. Mana, ndaje nzanye abishimye, nabo bahaye igisubizo. Reka abantu baririmbe, babyutse basanga umwuka ukirimo, baguhimbaze, bagutaramire, bagusingize. Uwiteka, ni wowe Mana. Uwiteka, urakwiriye icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya! Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora s'abonner cyangwa se subscribe na share. Umunsi mwiza.